muri kubona abashyitsi bari hano bifuza iki? Barababaza ngo nabanyamakuru. Nibababwire mushaka bababwire ikibazo bafite. Barakibabwira. Muri nje mu mubiri numvaga nta bindi ahubwo none nkajya kurya nkabibona nkabona bikanyataka mbese nkibinyirukana. None ubwo we jewe yakimara kuba mu muti wo kunywa nese numva ntuje. None arambaza se hari ikituruka mu muryango iwanyu, namugatije ntabyo nzi. Tiburetse nze mbikwereke. Niko kujya kunsuzugura nyine ansuzuguza uwo mugabo. Nanjye kubyakira byarangoye. Ngize amahirwe nganira n'uyu muvandimwe rero arambwira ati rwose ndabigukorera. Yarabinkoreye ubu naratuje nta kibazo mfite, ahubwo ndamushimira cyane. Mwongeye kwirirwa bize ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane, mwese mukomeje kuba natwe mu biganiro bitandukanye, kandi turabashimira cyane ko mukomeje kubitugaragariza. Aho bamwe babitugaragarije bakora subscribe, abandi badukurikira batarakora subscribe, ariko ni byiza ko buri muntu wese ukurikira ibiganiro tumugezaho yakabaye ayikora kugira ngo tubashe kujya twumvikana. Habari rero hirya no hino, yaba bari hanze y'igihugu cy'u Rwanda, bari muri Australia, muri Amerika, mu Bufaransa, mu Belgium, bari muri Canada, muri Amerika, muri Afghanistan, ahantu hatandukanye abantu badukurikira bari hirya no hino, mwese turabasuhuje, tubahaye ikaze mu biganiro byacu. Nkuko rero muri kubibona turi kumwe n'umugabo imbere yacu, nagira ngo abasuhuze. Wasuhuza abadukurikira nabibwira amazina yabo. Nitwa Habanabashaka Gabriel, abantuye Inyamirambo mu karere ka Nyarugenge. Hanyuma tugiye kuganira, twagira ngo tuganire utubwire se ukora iki, ubundi akazi kawe ka buri munsi nakaye? Jewe ubundi akazi kanje ka buri munsi ku giti cyanjye ndi umukarani. Hanyuma noneho mu buryo tugiye kuganiramo ni uburyo bw'ubuhamya ugiye kutubwira uburyo wigize kugira uburwayi bwo mu mutwe, ariko hakaza kuboneka umuganga wagufashije. Yarabitubwiye, tushaka kumenya ese nibyo, dushaka kugira ngo tumenye amakuru, tubwire kuntu byagenze n'ukuntu indwara yawe yari yaje. Hoya nibyo kuko ubundi nari narasaze. Ntangiye kwirukanka ku gasozi. Umuntu araza arambwira ati nyamara ngo nkuganishe ku muganga runaka. Aranzana, nkimara kugera hano yampaye umuti. Naho nyweye rimwe, ubwa kabiri nongeye kunywa mpita nkira. Mu gukira kwanjye nsanga no mu cyaro barabimenye ngo narasaze, ibintu nk'ibyo bashaka kuza kuntora. Mu gihe cyo kuza kuntwara ngo bajye kumvuriza mu cyaro, biba ngombwa ko namaze gukira. Ariko n'ubundi byarangiye yego ntashye, ariko gihe naravuze ati reka ngaruke gushimira wamvuye, kuko nta wundi wamvuye uretse uyu nguyu. Hanyuma wenda waje kuhagera ute, waje kuvurwa ute, sa nk'uduciramo muri iyo nzira kuntu byagenze ku muganga? Waje ute, wahageze ute? Ngiye ntabwo nzi uko nahageze. Ngiyewe nagiye kwishiduka mbona nicaye hano. Ampa umuti ndawunywa, amano nisiga. Nkimara kuwisiga nje naragiye mbasha kuryama. Ubundi sinabashaka kuryama, reka najyaga kuryama nkajya kubona ibintu biramfashe, tukirukanka. Kubwa amahirwe nkabona ndabicitse, ngarutse aho nari ncumbitse hano ruguru. Ubwo akama umuti nkawumisha mu nzira, ngenda injyana ku nyubako nyine aho ndyama. Ibyo bintu bikaba biragiye, nkabasha kuryamaho gatoya. Ku manywa ntibyamfataga, byamfataga nijoro guhera saa 12 za nimugoroba. Bikanyataka ibisimba ibiki byose, abantu bakanyirukankana mbese. Ariko yampaye umuti, niyo mpamvu giye na nubu nzaguma mushimira 100%. Ajya kuguha umuti yaguciye amafaranga angana iki? Yamvuriye ubuntu. Yarambwira ati mwana wanjye, ati ngwino hano nkwereke.
gusa ahubwo gihe ni ngiye ugomba kumwitura. hanyuma wenda utubwiye ko hari ibintu byagufataga, iyo byagufataga wumvaga bikuvugiramo, ese byagutegekaga iki? Hari icyo byagutegekaga ukagikora? Byazaga mbireba ku maso, muri nge mu mubiri numvaga nta bindi, ahubwo none nkajya kurya nkabibona, nkabona bikanyataka, mbese nkibinyirukana. Noneho ubwo jewe yakimara kuba mu muti wo kunywa, nese numva ntuje. None arambaza ese hari ikituruka mu muryango iwanyu? Namugatege ntabyo nzi. Tiburetse nze mbikwereke. Yahisa mu muti noneho wo kwisiga, ibintu byirukanse mbireba, gutya biragenda mbireba. Kuva byagenda ntabwo byagaruka? Reka nta na rimwe biransubira. Narinze nubwo njya mu cyaro marayo imyaka 2, ubu marene maze imyaka 2, ntago byigeze sinigeze mbibona. Ubu ngubu na n'ubu ngubu ndumva mfite amahoro. Hanyuma wenda hari abantu bajya bagira ikibazo bakavuga batabavuze gakondo ntibavura, nawe wemeranya nabo? Abavuze gakondo ngo ntibavura, kireka bapfumu. Burya hari umupfumu, hari n'umuvuzi, ariko uyu nguyu umuvuzi gakondo aravura. Byarakuvuye? Yaramvuye. Yes. Ngaho rero tubwire, gira nk'abandi ubwira baba bafite ibibazo bitandukanye, ubabwira uti nabonye ubarangiye. Kireka ngiye mu majyepfo niho nzi abantu nabo bafite ibibazo nk'ibyambayeho, ariko nindamuka ngiyeyo nabo nzabayobora. Wari uri mutubwira uburyo warwaye muganga akakuvura, ariko ntabwo ubundi wari warasaze. Ni nk'iki cyagaragaza ko wabaga wasaze, wagize ubumuga bwo mu mutwe? Uzi se ukuntu ngewe igihamya nakubwira ko nasaze? Ngewe nabyukije abantu saa 8 z'ijoro, bacuruza hano bose ba mu butike nkomanga, baza bakabura umuntu, nkababura ati nyamara dore ngabariye, nkabona igihe ibintu barimo barabisohora. Byaje kurangira nka saa 12 za mu gitondo, abantu nyine nanjye mbabuze mpita nituriza. Byazaga bite? Warabyukaga ukumva ukabona abantu barimo barasohora ibintu by'abantu cyangwa bagushaka kubiba? Ngewe ubwanjye narabarebaga, narabiboneraga gutya imbona nkubone, nkabona n'abantu barimo basohora ibintu. Wabaguze amazina yabo? Reka da, ntabwo nari mbazi. Noneho ngewe ahubwo nkaba nzi amazina ya nyiri kwibwa, nkagenda nkamukomangira, yabyuka akabura abo bantu, ati abana n'umusasi. Bakagufata gutyo? Urakoze cyane. Dukomeje kubaha ikaze inshuti bakunze mu Mavu TV online, nize ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane mwese muherereye hirya no hino mu mpande enye z'igihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse n'abari hanze y'igihugu cy'u Rwanda, mu isi yose. Ndabizi ko dufite abambasaderi mu bihugu bitandukanye byo ku isi yose. Ndabizi ko harimo abantu badukurikira, mbibonera muri statistique ya YouTube yacu, aho dushobora kubona abantu badusura aho baba baherereye. Gusa imibare tugaragariza ko abantu bambere badusura ari abantu baba mu Rwanda, abandi n'ababa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, mu Bubiligi, mu Bufaransa, muri Canada, Australia ndetse no mu bindi bihugu byo mu Burayi no mu Bushinwa. Aho hose hari abantu badukurikira batandukanye. Rero mwese kuba mudukurikira muri hirya no hino bidutera imbaraga zo kugira ngo dukomeze kubashakira ibiganiro bitandukanye, harimo n'ibingibi tugiye gukora kugira ngo abantu niba hari n'abafite ibibazo tubavure, bavurwe, bakire, bakiri ibibazo bitandukanye. Nkuko rero mubibona kuri kamera mu Mavu TV online, tufite umutumirwa. Ninde tujye kuganira? Banyitaba muri Jean Claude. Nanjye nkabandi umuntu uyu mugabo yigeze gufasha, yaramfashije cyane mu buryo bushoboka bwose. Ngewe byari byagenze gute wowe? Ngewe nari mfite ikibazo, nkajya mbega numva nta mahoro mfite. Nari umuntu wari ufite urugo, ariko akambwira ati wowe gihumura rwose nzabigukorera, nguhe ikintu kizakumara agahinda. Nuko ubwo arambwira ati ngwino nkuvure, umuti neza rwose. Nari narabuze amahoro yo gutuza, ariko arambwira ati ngwino ndaguha umuti nkuvure kandi nta kibazo uzongera kugira. Uko kudatuza kwari gushingiye kubwo umugore twari dufitanye n'abana. Noneho umugore nyine akajya antesa bya hatari,
mbega nkicara numva mfite ikibazo, numva ari we niyumvamo gusa, numva nta wundi muntu nabasha kwiyumvamo. Umugabo arambwira ati wowe uri umugabo mugenzi wanjye kandi hari abantu ntibapfa abandi, ngwino ngenda bigukemurira. Ngize amahirwe rwose arabinkorera, ubu naratuje nta kibazo, ibyo nkora byose mbikora nk'umuntu w'umugabo kandi wagiriwe n'inama n'uyu mugabo. Bivuze ngo wari ufite urukundo rwinshi se wenda ku mugore wawe akaba ari cyo yakoze yararugabanyije? Rwari rwinshi cyane, rwari rwinshi, numva nyine ntamureka, ariko nyine ubu bikaba nyine najye mu kugira bikaba nyine nk'ubushuko, kuko ntago wajya gukunda umuntu utagukunda ukomeze umwiruka inyuma. None se ntago mwabanaga? Ntago twabanaga, twari twaratandukanye. Wowe ukamukunda cyane? Mukunda cyane. Kuki se utamukunda ngo umuzane mu rugo mu bana? Iwe hari impamvu nyine, impamvu nizo zatumye we yari ifite undi mugabo ku ruhande. Wowe ukamukunda cyane? Nkamukunda cyane, kuko twari twanabyaranye abana 2. Ubwo nyine ntiyabashije kumpa agaciro nk'umugabo tubyaranye 2, niko kujya kunsuzugura nyine ansuzuguza uwo mugabo. Nanjye kubyakira byarangoye. Ngize amahirwe nganira n'uyu muvandimwe rero, arambwira ati rwose ndabigukorera. Yarabinkorera, ubu naratuje nta kibazo mfite, ahubwo ndamushimira cyane. Ubu wakunze abandi rero nawe? Oya, nta bandi ndakunda kuko nabashije kwihangana. Ndavuga nti nzabanze ndera abana banjye bakure kuko baracyari abana bato. Umwana umwe agiye kuzuza imyaka 6, undi afite imyaka 3 n'igice, hari 3 n'igice. Ubwo rero naravuze nti reka mbanze mbere yo kwiruka muri byinshi, kambanze nirerera abana nabo bakure, nibamara gukura wenda nanjye nzafata ikindi cyemezo nk'umuntu w'umugabo. None uramushimira uti yaramfashije? Ndamushimiye kuko yaramfashije, n'izi saha rwose ndacyamushimira. Umuti yampaye ndamushimira kuko yarakoze, yangiriye inama rwose. Ubu ndatuje, ndumva nta n'ikibazo ngifite muri njye cyo kwirwa nirukanka inyuma y'umuntu, kuko ibyo nkora mbikora mfasha abana, ariko we rwose kuri gahunda ze namubwiye nti ngaho komeza gahunda zawe. Iyo wamukundaga se waramusabaga akaguha ibintu? Iyo namukundaga nagendaga nkasara nkatera urugo rwe, urumva, nkamubuza amahoro kandi yibereye no mu rugo, ugasanga nanjye wenda ndanahakomerekeye. Ariko ndashima umugabo kuko yamuramvuye, ntago bikimbaho. Nta kibazo wigeze ugira mbere yuko mukundana se ngo wenda ube wanamuteje nk'ibibazo, cyangwa nawe ubyiteze usanga wenda baranagufunze n'iki byose? Bamfunze ijoro rimwe ndaramo, ariko bwakeye mu gitondo nyine, kubera bitewe n'ukuntu nari nakomeretse, umugabo yankomerekeje, barambwiye ati ngaho reka tukure kujya kwivuza, ariko ntuzagaruke gutera urugo rw'undi muntu. Nibwo nabonanye n'uyu mugabo, bitewe n'uko nari nameze, nari nabyimbaganye mu maso hose. Umugabo araza rwose aramvura, numva ndakize, numva no kongera kumutekereza. Ibyo nkora byose mbikora, niba ari amafaranga abana bakeneye, niba ari izo nkweto, nyohereza kuri telefoni. Namuhaye amahoro kubera ko umugabo umusaza yarabikoze. Hanyuma ni iki wabwira abandi badukurikiye bafite ibibazo nk'ibyawe? Gusa abadukurikiye bafite ibyo bibazo nanjye ndabashishikariza, kuko uyu ni umuganga kandi udasubirwaho. Abamuspinga rero sinzi icyo bagenderaho, kuko njyewe ibyo mvuga ni ibintu byambayeho gutya amaso ku maso. Nahoraga ngira ibikomere mu maso yanjye, nkahora mbyimbaganye, ariko byaterwaga n'ubwo buyobe nyine nabaga nagiyemo. Njya gutekereza abagore, uwo mugore utankunda, narangiza nkagenda nkakomeretswa, nkahindurwa isura. Ariko umuvandimwe yarambwiye ati ngwino wowe ngenda gufasha rwose, wenda ibihembo uzanyiture nyuma. Ubwo rero nkaba nshishikariza n'abandi bafite ibibazo nk'ibi byanjye, nabo bakagana umuganga wacu, kuko ni umuganga twemera. Murakoze cyane, turabashimira. Sawa, murakoze namwe. Abakuru bo mu Rwanda, abakuru ba Kongo, abakuru ba Tanzania, mwambuka amazi, mwambuka imisozi, mwambuka inyanja, muze hano, muze ahangaha. Twabonye abashyitsi, mubafashe ku bibazo bafite. Turabaha inzoga, turabaha amata, turabaha inyama, turabaha uburo. Nimugire aho mujya, muri hehe muri hehe
mwaje mwaje murashaka iki turabahamagaye muri kubona abashyitsi bari hano bifuza iki barababaza ngo n'abanyamakuru nibababwire mushaka bababwire ikibazo bafite barakibabwira ariko n'abanyamakuru mubakire barabaha inzoga barabaha amata ngira ngo hari si ngombwa ko mubafasha ngo mubavure ntago ari ngombwa abasazi mwafashije abo bari bafite abantu bari bafite urukundo rwinshi bari bafite za Nyabingi mwarakoze murakoze rero murakoze mubakire barabasigira inzoga barabasigira amata turabaha itungo turabaha inyama turabaha umwero turabaha amasaka murakoze mujye mu misozi mwambuka inyanja muzenguruka isi yose mukomeze kubana natwe hanyuma muga yego ubwo no kuvuga ngo uri guhamagara iki na abakurambere ni imandwa zacu na abasaza bacu badufasha kuvura badufasha ibintu by'imbaraga by'amahembe ibintu bitera abantu bakabidukuriramo n'abasaza tuba tuvugana hari abantu twaganiriye bavuga ko wabafashije wakoresheje nawe n'ihembe wakoresheje iki kugira ngo bakire abo bantu twakijije abo bantu twavuye bari bafite za Nyabingi bari basaze birukanka cyangwa se bari bafite urukundo rurenze birukankaga bagakubitwa bakakubitirwa aho bagiye bakurikiye abadamu babo bitewe n'urukundo rwinshi rwabasagutse rwabarenze izi mbaraga nizo twakoresheje ndetse n'iyi miti dufite aha ngaha babasha gukira barakira neza ubu ni bazima barakora akazi kabo nta kibazo hari abantu batizera izi mbaraga bakavuga ko ari amashitani ukorana nayo cyangwa se ari ibindi ubundi ntabwo ariko bimeze ngira ngo abantu babifata ku buryo bwinshi butandukanye ariko ni imbaraga z'abasaza z'abasogokuru z'abasogokuruza bari bafite nabo bakoreshaga mu gukemura ibibazo mu gufasha abantu kuko nizo zaduhaye n'iyi miti dukoresha iyi yose mureba muri kubona hano ngira ngo rero nta kibazo kuvuga ngo ni amashitani ahubwo sinzi uburyo abantu babifasha kuko nta mashitani ntawe byangiza ntawe byica kuko iyo badusabye inzoga bakadusaba amata bakadusaba uburo bakadusaba ingano n'ibindi turabibaha noneho tukabasha gufasha abantu niyo umuntu ahageze akaza afite ikibazo atazi ikibazo afite kuko tubasha kukireba tukakibona twifashije babakurambere babasaza bacu za mandwa zacu zikatwereka ikibazo umuntu afite tutagombye kumubaza ngo wabaye iki urwaye iki twe tukamwisuzumira tubasha gupfumura tukarebamo imbere tukamenya ikibazo afite tukamufasha tukifashishiriza imbaraga tukamuvura agakira neza kandi ni benshi nkuko muri kubibona bari kuza kudushimira ngira ngo ni byiza cyane nta kibazo kindi kirimo hari abavuga yuko ngo ihembe ngo haba ari rikodanga abantu bashyizeho kugira ngo bivuge ntago ari byose koko ibyo birashoboka ariko iri hembe ryacu ntago ari rikodangira ngo niyo nagira uwo sinzi hari niba ushaka kugira ngo nawe ndiguhe hari ube warihamagara nkuko nanjye narikoresheje hari nawe urebe ko byashoboka hari mbe nariguha hari ibyo ni ibyanjye ngewe ndi kubaza nk'umunyamakuru kugira ngo abadukurikiye basobanukirwe mubasobanure neza babashe kurushira amatsiko kuko no muri comment bashobora kubitubaza oya nta rekodi irimo hano kuko ni ihembe ni imbaraga z'umuyaga ni imbaraga z'abakurambere ngira ngo nta rekodi irimo aha ngaha ushaka wana rikubita hasi kuko rekoda ntago yaba ikugira ngira ngo urabibona hano nta kintu kirimo nta kintu kirimo kuko ubu cyaba cyanavuyemo ni ihembe ry'imbaraga rikora ibyo byose bijyanye n'abazimu n'imiterekero n'amarozi n'ibyo bitega boherereza abantu ku mahembe cyangwa se abantu bazingiwe kure rikabikuramo rikabizana nta rekodi irimo hano rero nkuko nawe ubibonye hari abantu badukurikira muri kano kanya ko bashobora kuba bafite abantu bameze nabi barwaye barembye cyangwa se abafite abantu bo mu miryango ariko bataza bashobora gukura ubuvuzi nk'ubu bw'agakondo dore ko hari naho bukoraho bwa kizungu bwananiwe cyangwa se bukunganira n'ubwa kizungu bakubone gute bakubonera hehe uburi he ukorera abo ngabo ni karibu iwacu baze tubafashe kuko hari benshi bamaze kubibona bari bafite indwara zitandukanye ugasanga umuntu ati kwituma kwanjye kumara icyumweru kumara iminsi 3
abo zo za Nyabingi zaramuzinze zaramuboshye adashobora kujya kwituma, cyangwa se bakamubwira batujye unywa amazi bwa buvuzi bwa kizungu, batujye unywa litiro 5 z'amazi, litiro 3, litiro zingahe, ugasanga bwa burwayi ntibukize. Abandi bukabubatera ikibazo cyo kubabara ingingo zimwe na zimwe, bakamera nkaho bikoreye umutwaro, bakaryama ntibasinzire. Abo bamwe twabashije kubavanamo izo za Nyabingi zabamaze kubava mu mubiri wabo, ko dufite imiti hano ikomeye, ndetse n'izi mbaraga dukoresha ibyo bintu biri mu mubiri wabo bikavamo. Abandi bafite ibibazo nabo byo kuvuga ngo abadamu baragiye barahukanye, umugabo yaragiye yarahukanye ntagagaruka, ibyo turabikora nabyo. Izi mbaraga dufite hano turazikoresha zikagenda zigakemura ibyo bibazo. Umuntu wataye umuryango, wataye urugo, ibyo tukabibakorera. Sinabo gusa, abo zazinze kudatera akabariro cyangwa se bafite n'ubundi burwayi busanzwe bwo kudatera akabariro, abo turabibakorera mu gihe gitoya rwose bigakunda. N'abafite bya bitega birara binyura hejuru y'inzu hakagwaho ibintu bimeze nk'amasaka, abantu bamwe babaye nk'abakecuru, abandi baba nk'abasaza bafite imyaka mike 40, 45, bagendera ku nkoni, bagenda bacumbagira. Ahangaha baraza tukabafasha mu gihe gitoya. Cyangwa se n'abandi bavuga ngo turwaye imitima, ngo umutima uratera cyane, ngo nagiye kwa muganga ntibawubona, ariko ari ukubera za mandwa ari babakurambere, ari cya gicumbi kitameze neza, cya gicumbi badaha inzoga. Abo hano baraza tukabafasha. Hari n'abandi nabo baheze mu nsengero hano maze kubabona bajya baza, ugasanga umuntu yagiyemo ngo Nyabingi ziramutera, ngo amahembe aramutera, akibera mu rusengero gusa, pasiteri akamusengera, umwarimu akamusengera, agahoramo abadiyakoni bakamusengera bikanga. Ariko hano iwacu maze gufasha benshi nkuko mumaze kubibona, ndetse no gukira ntago bisaba icyumweru, nta nubwo bisaba n'ukwezi, ngira ngo ni iminsi mikeya. Kandi nta n'ikindi tugutuma, ntago tugutuma ngo ugende nguzane ngo ibingibi, nguzane itaka, nguzane ibiki n'ibiki, oya, nta nubwo tugutegeka ngo ujye guterekera, ujye kubandwa, ujye kugira gute, ahubwo tugukuriraho za mandwa zikurimo, za mandwa zikugendamo zikubuza amahoro, cyangwa se baguteje, tukazigukuriramo ukagira amahoro ugatuza. Nkuko mwamaze kubona bari barasaze birukanka, nabo twazibakuyemo bigakemuka vuba. Ngira ngo wakoze cyane kudusura, ngira ngo n'ubutaha ni karibi wacu. Kandi n'abarwayi nabo bafite ibyo bibazo, barembereye mu ngo, indwara zashajishije, babaye nk'abakecuru batabasha kugira icyo bakora, batabasha korora, batabasha guhinga kubera izo mandwa babateza, cyangwa se ibitega babateza, cyangwa se za mandwa z'umuryango. Ngira ngo iwacu ni karibu. N'aba bantu badatera akabariro nabo bikanga, hano benshi bamaze gukira, ngira ngo mwarabibonye, ndetse n'aba barwayi nabo ngira ngo murabona ko batanga ubuhamya. Hari n'abandi benshi tuzababazanira, ngira ngo ni karibi wacu. Wakoze cyane. Murakoze cyane, turabashimiye. Namwe murakoze.